ariko iyo nka Trostin arufashe na Yves na Jimmy Mulisa bo barusesengura gute kuko nko gice cy'ubutayizamwe no tubwira abadukurikiye ni zina rizwi Dogel Oxel hakaza Steve Munier uyu mungu ubu atakira ikipe ya Wolfsburg ngira ngo yanaraye nakinnye igihugu cy'ubudage ubwo arahita amanuka umusore witwa Doku Dodo akusi wadutsinze igiteko akusese de uri muri vuna Doku Dodo we narebaga ya mazina reka noneho ku buryo bworoshye ubusa ya mazina aremere kurusha ya Nigeria oya oya nise ya Nigeria ko twakinye tukabakora inota rimwe yego Nigeria ifite ibyo kwicuza kuri ra match ko twabonye inota rimwe Je ne sais pas si football est un peu africain. Je ne sais pas si le Sénégal est un peu plus de Sénégal est un peu plus de temps. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ahubwo njye nemera umutoza Thorsten cyangwa se Ginati uyu nguyu ushobora gukora improje ko muri equipe nationale nabo hasigaye improje none proje mvuga ni iyihe proje Pep Guardiola arimo arabihakana ibyo y'ama proje uzi proje mvuga ni proje ishingiye kuri kugira ama generation gukora generation gukora group gukora generation gukora generation gukora group uko mugenda uko ugenda wubaka group igende basude akenshi na kenshi usanga nibyo ubigisha bya solidarite byo gufatanya mu yero mayo gutravaya barakora ariko birasa nibyo Thorsten arimo arakora c'est ça ariko ni nazo mbaraga ze ngembona imbaraga za Thorsten ni uguheading iri ya group akajyana nayo dans l'esprit imwe muri objectif imwe mu buremere muri discipline de faire ako cyo ikibazo cyose hagira nuzamo washa ku ruhande nka bakisahabo ikibazo cha Sidiki ndacyumva avuga ati nkirutonde rusotse abatoza bareba iki ibiki je kubwanje ico mbona Benesu bwa Amerika n'u Rwanda inyiza bari match igira gatatu mu myaka itari idashika ibiri sivyo no kuvuga izo match zirahari keke par bashaka kuzivisiona bashaka kunukuraba n'izindi match Bene yakinye na Nigeria yakinye na Libya ariko ikintu washakura bati umukinyi mushasha weyongereyemo ninde uwo mukinyi mushasha yongereyemo nawe bararaba style doje yiwe bakaraba hakina bakaraba na wunyama biroroshe bakaraba ama video yo kwera tabamuzi muri izo match nk'ubu unya ndisure certe ko nk'umukinyi yinjiyemo Marvin muri Bene barazi ko mu mavubi haje ngo bakinyi bashasha batabonye Marvin Joje yarakinye seconde amanota miyota mikeya umuntu atakinye ni Marvin umutoza nta kadeta ya Simba nk'abatoza bamenyereye ivyo bintu avuga ati iyi elema ije nshasha ikina gute iyongera gute kuko iyo hageze ku muri séance za video amanalyse video nico gituma abanaliste video babaye benshi no munsi mu equipe ivyo byose bari bihagaciro bakaraba umuntu akina gute style de jeu yimeze gute muri club akina gute byose bakamwanaliza bakaraba iyo elema shashije bashobora kupa raporo y'ama video bari basanganye bashaka kubikorera ko gute séance video nico zimara muri makleb séance video kandi urabona kwa muganira makleb menshi arimo arabagira n'ikipe y'igihugu turamufite mu musore wa muri police fc ushinzwe kureba ama video no kureba muri rusange Bene rero ubwo mutoza bo yabatangaje amazina nayo ngayo nyina azwi cyane uwo musore nka Steve Munier rutayizam bona yuko maze igihe kinini cyane muri no ikipe nawe ari igihe cyo kuba yafasha ikipe yabo kongera gusubira mu gikombe cya Afrika ni rutayizam mwiza yafashe ikipe ya Brest ubushize kubona qualification ya Champions League uyu munsi yatajya mu ikipe ya Wolfsburg mu gihugu cy'Ubudage si Bene wa mugani si Nigeria mazina si Osman si Aina ninde ni mikino ibiri Rwanda rwagakwiye kwikamata sheje wundi warimubaje Trostin ati akwimariste yabanzamo kubwira ko uwitwa Ntwari Fiacre ari wenyine na yakwizeza ko ari uzabanzamo ariko mu ijambo ejo wundi yatubwiye arabwiye ngo igihe kirageze yuko Bene itazongera gutsinda Rwanda ngira ngo ni umwe muri interview je yaduhaye yarayibonye n'umukino wa kabiri agiye gukina na Bene kuri we ngo yishimiye ko ino camp iregeranye parapo y'ubushize kuri Nigeria na Libya n'iyi ngiyi hakishemo nk'ibyumweru bibiri ati byeregeranye abakinyi banje nibaza bameze neza fizikuma
bibuka ibyo twakoranye tuzitwara neza kuri Bene Sidik abatoza nyira ngo banza rawo muri imisa hari ubiye bitambutse banza bitarimirize gutya ufitemo experience Sidik kubera ko hari ikibazo bazo umutoza ukabona isuka isizamuka ataranagusubiza ariko niko biri simbiza abatoza biki gihe nabonye ko ari gihe bashaka ko ubabaza ibyo bakunda kandi ubabaza ibyo bashaka cyangwa bashaka yego niyo terimo kandi ntibishoboka hari ibibazo bimwe na bimwe mino minsi bazo akazi kacu natwe kaba katunaniye ukabona mubaje ukabona isuka ira muzamukanye kandi conference de presse y'umutoza n'abanyamakuru yari ubutembere burya ntago muba mwakoze mugomba kumutuma mugomba kugira ibyo mumukuramo buriye mufite ibyo mwamukuyemo forcema cyangwa se niyo yanze kubivuga ni inkuru bwaye mukabibona ushize wa peri yanza isukari yaramuzamukanye ndimo ndamubaza uriya muvandimwe selectioner abone isukari tarazamutse dariko rigo gabera abone isukari muzamuka Desire byari byoroshye impamvu kira kibazo personally nabajije igikubiyemo byinshi kuri iwe ni impamvu cyamodera she yaramubajije ngo none ubu tuzabona bonera abanza mu kibuga birashoboka ko boneri none se ntiyari yabanjemo kuri Nigeria ariko Trostel ntiyagira yamwicaza impamvu ubona isukari yamuzamukanye nuko nyine abantu antregime tuzi ko boneri yakinye match nziza sibyo ariko hari umukinyi we umushushu yikundira hariya Steve Rubanguka sibyo utaciye ku ruhande muri we rero nibyo amakuru mbona kenshi nuko numukinyi we umushusha buri ana bone kumushyiramo forcement nuko yari match iri match yabanjije yari yabihombejeje si ntuse Rubanguka so kandi muri ya mediane ukurikira ku kantu Sidik muri ya mediane niwe mwanya Steve Rubanguka ashobora gutekerezwaho kuko numwanya urimo Jidro capitaine sibyo Desire numwanya urimo Runi numero 10 ubwo rero kuvuga ngo akuyemo Runi na Jidro umwe muri bo byagorana hasigara umusantinere umwe ni mpamvu ngiye nkako kabazo none amacare yabaye muri Bia ntabwo yabanjemo Bonere bato ha explication tubifata gutyo ko yatinze bamushyize hanze ntabwo yakira abanyarwanda ko yatinze BCD EPCD bigeze ko muri retu akina 31 minutes turabibona muri retu ruzuko yamushizemo ubwo rero kumubaza kuri yahita avuga ati muzamonye ni uzabanza ati cyo nakubwira nuko muzamo ari wenyine uzabanza byo byose 190 kujye n'abazabanza tukobamenye na cyane turaje mu kanya gato turebe abaje turebe n'abashobora kuba yagirira icyizere ni BNB Sport Talk de Plateau turacyaganira abasaza hanga muri Plateau satano zirabura amasagonda make harabura amasegonda make cyane ngo satano zigere Airtel iracyari kwisonga mu kukugezaho ibyiza. Ufite smartphone ya Airtel Imagine 4G ubasha kwigura pake y'ukwezi ku mafaranga 1000 gusa ugahabwa gigabyte ya internet ya 4G buri munsi hamwe n'iminota utamara na SMS ku mirongo yose. Kanda akanyenyeri rimwe umunani kabiri urwego cyangwa ukoreshe My Airtel app. Iyi ni yindi saha yo kuyubaka wigagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye ni kuri 89.7 FM ni saa tanu kuri BNB Kigali 89.7 FM umunota w'ubwenge la minute de sagesse sobanukirwa ibi menye unasobanukirwa ibi nawe uzitwa umumenyi umubare w'abantu ku isi ugenda wiyongera uko bwije n'uko bukeye ndetse abagera kuri miliyoni ku isi bavuga ko batemera ukubaho k'ubuzima nyuma y'urupfu bavuga ko ubuzima burangira iyo umuntu apfuye kandi ko nta mana ibaho ndetse ko n'umugambi w'ijuru ari barenga iyi myemerere kandi igenda izamuka buhoro buhoro nubwo idashyigikiwe cyane mu bihugu bimwe na bimwe ubuhakanyi bwamaze gufata indi ntera ugereranyije no mu myaka yashize mu bigaragara hari umubare munini w'abahakanyi uyu munsi kurusha bigeze kubaho mu mateka y'ikiremwamuntu aya ni amagambo ya Phil Zuckerman
akaba umwarimu w'ubumenyamuntu muri kaminuza ya Clermont muri leta ya Californie muri leta zunze ubumwe za Amerika ndetse akaba n'umwanditsi w'igitabo cyitwa Living the Secular Life. Uko ubushakashatsi bwa Gallup International bwakoreye ku bantu basaga 50,000 mu bihugu 57 byerekana umubare w'abantu bavuga ko bafite amadini basengeramo waragabanutse uva kuri 77% ugera kuri 68% hagati y'umwaka w'2005 n'umwaka w'2011 mu gihe wabibona nk'abatemera Imana wazamutseho 3% bizamura imibare y'abatizera ku isi bikayigeza kuri 13%. Nubwo abatemera Imana cyangwa se abahakanye atari bo benshi ku isi ugereranyije n'abayemera, ese ibi byaba ari ikimenyetso cy'ibishobora kuzaba mu minsi iri imbere? Ese ukurikije uko abahakanye bagenda biyongera ku isi, umuntu yavuga ko hari umunsi myizerere ishingiye ku madini izashiraho burundu? Uko biri mu nkuru icukumbuye ya BBC yahaye umutwe ugira uti "Will religion ever disappear?" Ntabwo byoroshye kumenya ibizaba mu bihe bizaza, ariko umuntu asesenguye amateka y'idini n'impamvu ryagiye rikura, impamvu abantu bamwe bahisemo kuryizereramo abandi bakabireka, byadufasha kumva neza uko ibyerekeye imyizerere nyobokamana izaba imeze mu binyejana by'ahazaza. Abashakashatsi bamaze iminsi bagerageza gushaka impamvu zituma umuntu ku giti cye cyangwa se igihugu muri rusange gihindura imyumvire kikagana mu buhakanyi, ariko hari bike bigaragara byahurijweho. Kimwe mu bituma amadini agira abayoboke benshi ni uko atanga umutekano n'ibyiringiro by'ubuzima bw'isi itazwi neza n'ibibaho. Mu buryo budatunguranye cyane, ibihugu usangamo imibare y'abahakanye iri hejuru ni bimwe usanga binafite abaturage bateye imbere mu by'ubukungu, babayeho neza kandi hari ubwisanzure mu rubuga rwa politiki. Umwanditsi Phil Zuckerman avuga ko umutekano n'imibereho y'abaturage mu gihugu iki n'iki bisa naho bigabanya imyemerere ishingiye ku madini. Zuckerman kandi avuga ko iterambere ry'ikoranabuhanga n'uburezi bigenda bituma umubare w'abemera amadini ugabanuka mu bantu. Uyu ni umunota w'ubwenge. Ubuyapani, Ubwami bw'Ubwongereza, Koreya y'Epfo, Ubuholandi, Repubulika ya Czech, Estonia, Ubudage, Ubufaransa na Uruguay, ahari umubare munini w'abaturage bafite inkomoko mu Burayi. Ni ibihugu mu binyejana byinshi byashize cyangwa se mbere yaho gato byari bifite imyizerere ishingiye kuyoboka amana, nyamara ubu bikaba ari bimwe mu bihugu bifite imibare iri hasi cyane y'abizera Imana ku isi. Ibi bihugu kandi bizwiho kuba bifite uburezi buteye imbere cyane, bifite abaturage babayeho neza, ikigero cy'ubusumbane mu bukungu kiri hasi cyane kandi birakize. Muri make nk'uko Quentin Atkinson, umwarimu muri kaminuza ya Auckland yo muri Nouvelle-Zélande abivuga, abantu bo muri ibyo bihugu ntabwo babwinshi bafite bw'ibibi bishobora kubabaho. Icyakora ukugabanuka kw'abemera Imana ntabwo ari ibyahamwe, kuko bigenda byototera n'ibihugu bigifite abaturage bakomeye ku myemerere ishingiye ku idini nka Brazil, Jamaica ndetse na Ireland. Zuckerman avuga ko ibihugu bike cyane ubu ari byo bifite abemera Imana kurusha uko byari bimeze mu myaka 40 cyangwa se 50 ishize. Igihugu cyonyine bivugwa ko cyagumanye imibare iri hejuru kuri iyi ngingo ni igihugu cya Iran. Iki ni igihugu kigendera ku mahame ya Kiyisilamu, ariko biragoye kubyemeza kuko abatemera Imana muri icyo gihugu bashobora kuba bahisha imyemerere yabo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ikindi gihugu giteye imbere mu by'ubukungu, nyamara gifite imibare iri hejuru y'abafite ukwizera gushingiye ku madini. Icyakora ubushakashatsi bwa vuba bwakozwe na Pew Research bwagaragaje ko imibare y'abatemera Imana yazamutse ikava kuri 1.6% ikagera kuri 2.4% muri icyo gihugu. Uyu ni umunota w'ubwenge, nitwa Lucien Ruzagiriza. Urasobanukiwe, guma kuri BNB Kigali 89.7 umenye byinshi kurushaho.
Kaminuza iri ku isonga mu kohereza abanyeshuri bayo mu masoko mpuzamahanga ni UTV. Dore ko umwaka ushize twohereje 180 bose kwimenyereza no gukorera akazi I Qatar ni Dubai. Dusange muri kampisi ya Ruhango, Rubavu cyangwa Kigali aho twimukiye muri kampisi ya Rebero hafi ya Sawa City. Uhasanga amasomo y'amezi atandatu n'amezi kenda ndetse naguhesha bachelor's degree mu masomo mpuzamahanga nka business management, computer engineering, hotel and restaurant management, IATA, international aviation certification, travel and tourism management, transport and logistics, community development, business na information technology. Yandikishe uyu munsi. Kubindi bisobanuro duhamagare kuri 0788 320 5888. UTB, making the difference. Minota 10 kirenze ku isaha 5 za mu gitondo cyari BNB Kigali FM 89.7 na 91.